na bacungagereza 135 sorry bari navuze 153 ni 135 bari amazi igihe kigera ku mezi 5 bafungiwe mu ishuri ry'amahugurwa ry'uru rwego riherereye i Rwamagana mu karere ka Rwamagana bakaba rero kuri ubu bamaze kurekurwa mu mpera z'icyumweru gishize nibwo aba bantu batangiye kuvugwaho cyane bavuga yuko bari mu myigaragambyo yo kwiyicisha inzara kugira ngo akarengane kabo kumvikane nari nabonye n'abantu benshi harimo abo mu miryango yabo bafite concerns bavuga ati abantu bacu twarababuze amaze amezi angahe ntituzi aho bari batubwiye ko babatwaye ntituzi aho bafungiye bituma RSS nibura ibishyiraho umucyo avuga ati twebwe turi urwego rwigenga abantu bakoze amakosa internally dufite nuko tubagorora tukabihanira ntabwo ari ngombwa ko mwebwe muza kubibabwira si ngombwa ko muza guhuruza nta gikuba cyari cyacitse icyakora cyo uru rwego runaka n'amakuru y'uko aba bari barimo bigaragambya biyicisha inzara umuvugizi w'uru rwego rero witwa CSP Kubwimana Thérèse kuri uyu wa kabiri itariki ebyiri yatangarije igihe dukesha iyi nkuru ko aba bacungagereza bari bakurikiranwa amakosa atandukanye bafunguwe kwa 29 mata kuri ubu ngubu kabisa basubiye mu ngo zabo cyangwa se no mu kazi kabo niba nta zindi nkurikizi zabayeho umva rero babikiyarinze bamwe bari barabuze babaho nk'uko babisabaga umugani bababonye erega ariko nanone ni ibintu byabyumvikana ariko byabyumvikana n'umuntu wawe abaye afunze ubugomba kubimenyeshwa ariko bari mwihaniro barimo barahanwa ku makosa bakoze erega ibyo nabyo bavugaga ko bakurikiranwa amakosa ariko bari bafunze ngo ni nk'aho bari bahamijwe icyaha none se y'umuntu mufunze uvuga ngo uramuhora ikosa kandi uvuga ngo akurikiranywe icyaha erega ni abantu bakora kitozo k'abasirikare ni abantu bakoresha imbunda mu kazi kabo ka buri munsi urumva n'ayo masomo rwoya nabo babakoresha agakosi ni iki urumva nyine iyo barimo baraguhana nawe urabizi urumva nyine ntabwo baguhana nk'uko bahana regisi ibitenda bari ibitendo ariko nyine urumva no gufata umuntu ukamugumana amezi 5 biramutse koko hari abari bari aho ngaho imiryango yabo itaramenyeshejwe amezi 5 aba ari igihe kinini ari menshi mutavugana utazaho umuntu yagiye hari abafite imiryango basanzwe bafasha rimwe na rimwe ugasanga niwe wakoraga wenyine mu rugo ugasanga nk'umugore yari yibereye aho ngaho nta mirimo ntaki ugasanga rero byagoranye biba bikeneye kumenyeshwa kugira ngo bamenye inkuru nziza yaba kuri kuri aba bacungagereza bari bafunze ariko n'imiryango yabo kuko nayo iraza kongera kubona abantu bayo twigire muri ngororero mugabo bita Karinda Viateur myaka 35 y'amavuko mu murenge wa Muhororo mu karere ka Ngororero harakekwaho kwiyicira umwana w'imyaka 2 umutwikiye mu nzu ariko nabonye bavuga ko ashobora kuba afite ikibazo cyo mu mutwe anakurikiranye bavuga ko bagiye kumujyana ku bitaro bakabanza bakareba koko niba ari ibyo niba atari ukwigirisha kuko yahamwe n'icyaha ibi bintu rero uba nanone nyine wenda aramutse koko arwaye afite uburwayi bwo mu mutwe aba ari ibibazo kuko nta nubwo buri predictable ako nyine aba ari insazi bari hatari urumva ngo byabaye umugore we yagiye mu ruzinduko amusigira umwana ntibisanzwe nk'uko ushobora kuva mu rugo ati umwana ni uwacu nawe musigarane mbanze ngiye kuzinduka ariko biragoye nanone banayigiye kuvuga ngo biragoye ko umuntu atekereza neza ibyo yanashobora kubikora ariko nanone urebye ama incident tumaze iminsi tubona nk'uwo twavugaga ejo muri Nyamasheke wishe umugore we akamubaga akamukuramo umwana w'amezi 7 yari atwite none hari umumotari wantwaye mu gitondo ariko mbwira ati ibintu by'ubwicanyi mu ntara y'uburengerazuba ati Karongi abantu baricana buri munsi Nyamasheke ni uko nguko hambaza se byagenze bite asa umugani ko tumaze iminsi tuvuga ngo ni inzara ibitera
Oya hari ibidaterwa n'inzara. Nage nibyo narengiye kuvuga. Ari ibintu. Wende umuragiye mu murima gacigitoki cyundi ushaka kubyitirira inzara. Cyangwa se kwendaga akaba yagirirwa umugenzi we ashaka kugira ikintu amwaka. Ariko nk'ibi ngiye bise. Aho umuntu arafata umugore we babyaranye gatandatu akamwimubaga akamukuramo umwana. Umugabo agafata ishoka gatema umugore we. Unda kica umugore we akamubaga. Ejo umugore akica umugabo. Kono umuntu nka kazungu afasha abantu 10 na bangahe arabishara batabye ukabona ibyo bintu byose na bazabishyira ibindi aha ngahaho inzara ntaruhare narari narumwe bifitemo ahubwo mugani abantu babakwiriye no kuvuzwa bakareba niba ketse nibakora nuza bagakora bakajya muri buri turere twose bakora check up ngo banze bareka none ufite nuza none se babwirwa n'iki umuntu akafite ikibazo ibibazo byo mu mutwe by'abanyarwanda barabifite Nabonye n'ikigo cy'igihugu cya RBC mu mibare igeretse gutangaza ibibazo byo mu mutwe by'abantu barabifite. Ariko nanone ntabwo ari ibibazo bishobora gutuma umuntu aba excused kubera ibintu nk'ibi ngibi aba yakoze. Wende no karinda we wo mu ngororero. Urumva umuntu badashidikanyaho yuko ashobora kuba arwaye bitewe n'uko bamusanze. Buriya n'abaturanyi wenda hari uko baba basanzwe bamuzi. Nanone iyo umuntu yapfuye iryo suzuma rigomba kubaho nubwo kuko mwamu bibona ari gushobora no kugera kwa muganga karitsiye yose yabonaga arwaye mu mutwe ugasanga ni muzima ugasanga nibyo yigirishaga kwa muganga bakamuvumbura akahita akurikiranwa n'inzego ari buriya hari wabona hari n'abantu bajya babikora agakora ibikoza akahita yigira umusazi ati njyewe urumva rero nibura iyo kwa muganga bajemo bakagenda bakareba ibyo ari byo niyo umuntu koko ubwo burwayi yaba bufite bagomba kubikonfirma bakareba ibyo ari byo akaragenda gakomeye uzi gusiga umwana wawe umusigiye papa we mwamubyaranye kagara kugasanga yamutwikiye mu nzu asugwa mama yaba bize ko arasanzwe afite ikibazo cyo mu mutwe iriga na oya ari abantu abantu n'abantu bafite ibibazo byo mu mutwe hari abantu bagera nyine akaba bizi ko uwo muntu nyine ni umuntu we nubwo nyine adakora ibikwiriye ariko akaba adashobora kumusagarira cyangwa iki ukajya ubona aranasagarira abandi arakubita aragira ati ariko yagera aho ngaho yanamubwira ati icara ureke amahane akabyemera akicara si wa mugani bajya bavuga se ngo umuntu uzatinyanya mama akora byose ariko akamutinya atinya nyina aramubwira ati icara akicara urumva rero nyine kugira ngo bigere ahantu umuntu yihekura nubwo nyine ibibazo byo mu mutwe bari atari ariko asa abanyarwanda ubu bazakira bigenze bite ntibabona amafaranga amafaranga asa bayafite bo ntibakora ibyaha ariko hari ibyo bagakora akenshi nk'abo ngabo abafite amafaranga babikora ku bw'inyungu zabo ese u Rwanda nicyo gihugu gikennye cyane reba muri Afurika y'Epfo si igihugu giteye imbere uzama homicide haba ukuntu angana uza abantu bica n'ukuntu bangana uza abantu bica ahubwo noneho mba mfite ubwoba yuko nayo mafaranga dushobora kuzayabona bikarushaho kuko hakazamo umurengwe hakazamo n'umurengwe na tekinoloji rega yiyongereye nibyo ushobora gukoresha ugira nabi iyo byabonetse ari byinshi nubwo mushobora kubikorana bushobora kwiyongera ariko ikigaragara cyo abanyarwanda bararembye ufite ikibazo kandi abanyarwanda bararembye kandi minisiteri ifite umuryango iterambere ry'umuryango mu nshingano iba yaracecetse nta kintu ibi bintu bivugaho ejo bundi ni wari urimo tuvuga aha ngaha ukuntu ingo zisaga 700 muri Nyamasheke zibana mu makimbirane ugasanga nk'abayobozi instinct ya mbere agize abantu bagurukanye n'iki bahebazaho ukajya kubwira ati twagerageje kubunga umuntu yahushije umuntu mwase bwa mbere bwa kabiri amuhusha umujugujugu w'isuka bwa gatatu amuhusha w'umuhini bwa kane amuhusha w'icyuma abo bantu uracyabunga ushaka iki ahubwo wabashakiriza iyindi nzira kuko wamugana ntabwo umuntu umeze gutyo wapfa kumunga ngo bikunde hari umva rega hari n'ibindi bintu bigenda bibivanga biblically divorce ni ikintu kizira niyo mpamvu usanga abantu basezeranya avuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse rimwe na rimwe nyine ugasanga ibyo bintu abantu nuko nguko bimeze nyine
niba Yesu atagarutse urwo rupfu rurazamo amaherezo kugira ngo dutandukane. Ugasanga umuntu yiziritse ahantu abibona neza ko ubuzima bwe buri mu kaga. Umuntu araguhushije bwa mbere ugiye mu bitaro aragurutse bwa kabiri, ubundi umuntu akiguhusha rimwe, wenda hari ushobora kugaragaza bwa kabiri. Oya, narimwe ubundi wakabaye ubivamo. Kuko umuntu mubana nk'umugabo n'umugore watangiye kuguhusha ibintu ubona bishobora kukwica nk'umuhoro. Ako wa mugani nta n'impamvu yo kurindira aho ngaho. Ako n'umuco nawo rega wagenda kubyica ngo niko zubakwa. Niko zubakwa akagukubitwa, niko zubakwa. Ngo nta mugore udakubitwa. Rimwe na rimwe n'abagabo ngo baba bari kunywa agacupa akajya avuga ati nta mugabo udakubita umugore niba wawe utaramukubita n'utaha umusogongeza uno munsi. Ibi bintu byose ni ibintu byagiye byica abantu mu mutwe, kandi buri umuco ni ikintu kigira impact cyane. Hari n'ushobora kwanga kuva muri urwo rugo akavuga se ubu ninduvamo baravuga ngo iki. Abenshi bagatekereza no kubana babo rega bavuga ati nimava bana banjye biragenda, ugasanga nta n'ubushobozi, usanga nk'abantu bo mu byaro usanga kenshi abagabo aribo bahaha, aribo bakora ibintu byose, umugore wenda mu cyaro ahubwo abantu bose barakora. Mu cyaro umugore arabyuka akazinduka akajya mu murima agahinga, ariko ugasanga ibintu byinshi umugabo niwe ubikora. Nyine ni ukubera iyo myumvire, ni nabyo mvuga kumva yuko umugabo ari wenyine ugomba gukora ibyo, ariko ikikwereka ko wabibasha n'ese iyo bagize nk'ibyago umugabo agapfa barakomeza bagatumika kandi neza. Aratumika wenda icyuho kikagaragara kubera ari umuntu umwe, ariko agatumika kandi bakabaho. Rero kuguma muri urwo rugo abo bana urengera ubagira imfubyi, wamwagenda wamugane bakajya umwe yica undi, umwishe nawe bahite bamufunga. Aho kugira ngo abo bana basigarana kugahinda, aho kugira ngo abo kimwe basigaranye agahinda, ibaze nko kuvuga ngo papa wawe yishe mama wawe cyangwa mama wawe yishe papa wawe, icyo gikomere byonyine, undi nawe arafunze. Uretse n'ibyo ngibyo by'igikomere, abo bana washakaga ko bamera neza ubu basize noneho. Yego, kuruta uko waruvamo ukabajyana bagufite, cyangwa se waba uri umwe ariko bagufite nyine ukagenda mukagerageza, kuko biremera rimwe na rimwe ubundi bikananga, ni ibintu bibaho cyane, ariko ni nabo byanga n'ubundi abo bantu babanye. Rero abantu babona bimaze kurenga ko buriya abantu bose rega baragerageza. Abantu bose baragerageza bikanga bwa mbere akajya avuga ati wabona wenda reka dukomeze tugerageze, ariko igihe nyine hatangiye kuzamo ibintu byo kwicana ukagira amahirwe ukabona arabigerageje rimwe araguhushije, run for your life, ushatse wakihungira. Niyo waba usenga Bibiliya use abantu si bakora ibyaha bakicuza, niyo byaba ari icyaha wanagikora ukagenda ugasaba Imana imbazi ukavuga ati uriya rugo naruvuyemo ariko mbabarira nawe sinzarusubiramo. Imana yagusheta ngo ugende bakwice. Rega nawe nese yo ntiyabivuze ko ubuze ubwenge guta. Ndetse ko umugani ukoreshwa ahantu hose nawe utari ngombwa. Rega niyo mpamvu yaduhaye ubwenge kugira ngo duhitemo. Umuntu wubatse agomba abazi guhitamo ikibi n'ikiza, we ati nshobora kuguma hano bano bana bamugani ndimo kurengera nanjye ubwanjye nkabasiga noneho bagahangayika cyane kurusha uko. None urumva abana babaye imfubyi, umubyeyi umwe apfuye undi afunze, abasigaye heza abari hatari. Gitifu umurenge wa Muhoro rero bita Barekayo Jean Marie Vianney yavuze ko ngo inzego z'ubugenzacyaha zatangiye gukora iperereza kugira ngo hamenyekane intandaro y'urupfu rw'uyu mwana. Uyu mwana ngo ndimo ndeba izina rye, yitwa Iremukwishaka Viateur, yitiranwaga na se ana w'imyaka ibiri se bise Viateur koko. Ni nyine ni se ubona ko na se yitwa Viateur, ariko nyine ababyeyi nabo bajya bagerageza shaka kunuka shaka zina se kabizi yanga rya zina ruri munsomera. Ngerye nukuri ana mazina abantu barimo gupostinga ari mu gucicikana ku Instagram. Harije ndimo kujya babyeditinze. Nibyo wenda kwita umwana wawe izina ryawe. Abantu benshi ni sawa. Ako ari izina rwose niyo waba uryitwa udakwiriye guha umwana muri iki kinyejana. Haka Viateur at least. Uzi nk'uko ubona agahinja kitwa Jean Marie Vianney.
ibyo ni ibibazo none ibibazo Jean Marie Vianney na Vietet cyuko nangagenje kitwa Damascene muri iyi minsi cyangwa uzi ko hita itangira gushidikanya ku myaka ye cyangwa nka Happy Maje oya ababyeyi nuko ujye mushaka ngo zina tuzima muri babaje ariko ababyeyi nabo bajye bihangana babashake kuntu hari ukuntu abana bakurana bakura n'ipfunwe kwera izina ugasanga izina afite ntabwo arishaka sangara nubwo wenda ngo bisigaye byaroroshye ko byaroroshye ufite izina rimeze gutyo bararihindura to ariko noneho kujyanye n'umwana uzajye kumukoresha izo procedure zose ubu ngubu dufite amahirwe turi mu isi irimo na internet ushobora no gushaka akazina keza niyo waba utazi icyo gasobanuye yego ariko ukakamwita nyine ukavuga ati arakura akakishakira akamugira iyi akamenya icyo bisobanuye abahanga ye babwiye amazina se bakoze bose bakayishakira abantu baba babwira amazina ngo izina ryawe risobanuye iki n'iki n'iki nubwo hari abo bazabakamaza ati izina ryawe risobanuye iki ati sha ni nabwo mbitekereje ko izina rigira igisobanuro ukabona agiye kuri internet kurishaka akaba ari bwa bireba rero ubwo ngubwo nyine n'abantu b'ababyeyi abantu nyaboneka muri kubyara muri iyi minsi mujye mugerageza umenye yuko aba bana b'u Rwanda rwose bakeneye kugira kwere ugira utuzina twiza umurambo rero wa iremu kwishaka viateur wajyanye ku bitaro bya Muhororo gukorerwa isuzumwa mu gihe Karinda ubwo ni se w'uyu nguyu we yatangiye gukurikiranwa n'abaganga kugira ngo bamenye niba koko gutwikira umwana mu nzu byatewe n'uburwayi afite twigire muhanga twigire muhanga abagizi nabi rero batwitse wose wa mugani yari bino bintu bisigaye izino ino ino by'urugomo bisigaye biba uziko buri munsi dugiye tuza hano tuvuge ntabwo twavana tuzavuze inkuru y'urugomo ega noneho nubwo wenda byose ari urugomo hari urugomo umuntu ashobora kugira ugahumiriza kavuga ati wenda nibyo uri ya muntu wenda yibye inkono y'umuntu yaratetse bavuga ko yarashonje yashakaga ibiryo ugahumiriza nubwo nyine nawe ari umujura yibye koko abantu baraje basanze imodoka iparitse niba nayitwaye barayitwitse gusa imodoka ifasha abarwayi niyo yaba idafasha abarwayi naje ngayinayiterije cyo wenda kuremo amapine ajye kuyagurisha avuga ati hari akunyo nabonye barimo n'imitima mibi mana n'uzu umwe ngabavuga ngo araje barayikongeje barigende barica mukeye abahungu b'Imana niba ari n'abahungu niba ari n'abakobwa ndese bebera n'ukuri abantu bafite imitima mibi ewe abantu bafite imitima mibi urugero rukomeye rero ni imodoka y'ibitaro byitwa Peace Polyclinic yerereye mu karere ka Muhanga ifite umuyobozi witwa Dr Norbert avuga ko ngo ibi byabaye mu rukerera rwo ku cyumweru gishize ubwo hari mu gitondo kijyana mu gutangira icyumweru avuga ko ngo ababikoze batwitse imodoka ifasha abarwayi bahita bigendera ubona ko iyi yarakongotse irashira neza ariko niyo byari byegeranye nuko wenda yo ifoto yayo ahari aje no muri technique nayo bafite ariko niyo byari byegeranye nayo yari yatangiye gufatwa yo kubwa amahirwe baratabara baragoboka barayizima umuntu niyo yaba ashaka kwangiza sinzi niba wenda umuntu ukoreye ibintu aba afite ubwenge butekereza neza ako ntushobora no gutekereza ko iyo modoka urimo uratwika ejo yashoboraga no gutwara mwene nyoko kwa muganga eh ahubwo nawe yagutwara menye abangabo baba batitekereza hahari hari abantu munsi nibona wa mugani nubwo mu Rwanda yenda bitaraho ugasanga nk'umuntu avuze afashe umwanzuro wo kwiturikiza igisasu mu ruhame uwo muntu bino bintu bitekerezaho koko yashwe Ya kare. Ahubwo ikintu kireza bana abantu nibari bafite amazamu sa ahubwo se abazamu buri bari bari he wa mugani. Abazamu ngo barahari babiri banaharara n'abakanahirirwa. None se? Ga abazamu nabo bajya batera gapongi n'injoro. Eh ariko nabo batera gapongi wa mugani bagasinzira. Ariko ubundi yari nka babiri kibaza bari nuko byaba ari nkumwe. Ari nka babiri ubundi umwe arasinzira undi akaba asirikira aho ngaho areba abagwani. Eh. Ariko ari nuko ndire abantu bishyiramo ngo mu Rwanda dafite umutekano. Bakavuga ngo reka twiryamire ugasanga nk'ibi ngibi birabaye ati reka dutera agapongi ni iki uretse ko abazamu urumva gucana imodoka ni ibintu bimara akanya gato cyane kubera esansi iyo gusa ko nka esansi ugacana gusa
cyangwa ugafungura hamwe sansijya ukarasiraho umwambi niwe waba utitwaje yawe iyo byose arakaba kamwe kasigayeho cyangwa gutyo ku buryo n'abazamu bashobora kuba bakanuye uwo muntu akabaca muri humye akabikora ahubwo kubera yuko wenda batare ekipe cyangwa batanazi uko bazimye inkongi yego bikarindaho ibintu bibashyana kugeza bikongotse birashoboka rwose ko bari banahari banakanuye ariko urumva mugani ntago babera ahantu hose cyarimwe umwashobora no kuba bari kuzenguruka compound umwe ageze imbere undi ageze inyuma insidikabera ku ruhande urumva nk'aho bajya gukora ibyo bintu babacunze eh baranza akabacunga bakabareba bakabona gukora ibintu nk'ibi ngiye muri iryo joro kugira ngo uhitone ukuntu zimye imodoka ko kanya biragoye ko hee urumva bisaba ko witabaza abantu biryamiye cyo gahamagara ako njye nabonye hari utuburo baba bafite bakirikaho ngo niba batwite sinzi ikintu hari umusekretarize kwaza aratumbwira twintabaza agakirikaho niba bigenda bite niba yitakavugiraho sinzi nago yansobanuriye neza abasekirite bahehe urete katari bose ni kampani imwe nzi ni uwo musekirite nabaje niyo mukuru mfite nyine rega zo gusanga ari n'abazamu basanzwe atarabazamu cyaba ari ikibazo nyine atarabazamu ba kampani yego ariko nabo ngabo rega niyo baba yo alarme bayifite itabaza nawe ushobora kuyikoresha sinzi wenda sinzi imikorere ya fire brigade ya police ariko ushobora gusanga nk'imuhanga nta bya bimodoka bya kizimya moto bihaba yego kujya kuryo bwo bagiye no gutabara ushobora gusanga zihagurutse nk'ikigali ntabwo gusubu babaramira ikibundi yarenze isaha itarakunguka no imodoka imwe se ntagiye esanse oya si ako sinekereza yuko ni imodoka imwe ari yahagurutse ari yahagurutse biriya ntekereza ko bijya ahantu nyine bigaragara yuko ari nk'inzu wenda nini imuri hari bushyira abantu benshi muri danje nawe iyi ni imodoka wenda yari nari yonyine twihanganishe ba nyiri ibitaro ariko baba bakwiriye kumva yuko ari n'iy'ubutabazi bushobora gutinda kuboneka ariko umuntu akaba atarenganya inzego zibifite mu nshingano ubwanga ndavuga police nationale ko nabonye ariyo ifite fire brigade itabara ahantu inkongi zafashe inagerageza gukora neza by the way nabonye ahantu hasigaye hashya bagatabara kare kabisa bitari byarenga umuvugizi wa polisi rero mu ntara y'amajyepfo SP Emmanuel Habiyaremye yemereye ikinyamakuru dukesha iyi nkuru umuseke ko barimo gukora iperereza ubwo nyine iperereza aracyari mu nzira ntabwo tuzi ngo bizaza akantu nk'aba bajya babana abantu ntabwo baba bakeneye muri sosiyete irimo bajye babahana seriyozement umuntu wangiza juste pour kwangiza gusa njyewe ibintu ndabikoze reka nkwereke yuko nshobora kubikora nta n'ikintu na kimwe abikoreye kindi abantu ari nk'umuntu wabona bamugana ari nk'umuntu hari abantu twigeze kuvuga bo mu karere ka Ruhango bategaga abantu bakabahondagura n'ubuhiri n'iki ntihagire n'ikintu na kimwe babiba bakabakubita bakabanegekaza gusa bakabasigaho ngaho bakigendera nta gikintu na kimwe mwiba umva nk'umuntu nk'uwo nguwo intention aba afite n'imwe gusa ni ukukwica ntabwo usurumva hari ibindi kimwe n'aba ngaba urumva intention baba bafite ni ukwangiza gusa juste pour kwangiza ngira ngo hari n'abakongomani baba baje mu Rwanda ariko abanyarwanda abanyarwanda nkako nzi ko abakongomani bari mu bantu rega tubanye neza ikibazo ni guverinoma naho kuri nivo y'abaturage uzanese abakongomani baba mu Rwanda uzi ukuntu bangana baruzuye ntiwabonye n'igihe tension zari zimeze nabi Goma njye ubwo ni diaspora congolaise mu Rwanda abakongomani baba mu Rwanda banditse iletre basaba yuko ibyo bintu barimo barakorera abanyarwanda byagarara kuko bo aho bari ati turatuje tumeze neza nta muntu n'umwe udusagarira nta kintu na kimwe nabo ntabwo babikora kuko baba bahari nyine baba baraje kwihahira baraje kwihahira kimwe nuko n'abanyarwanda nyine bajyayo hariya nabo baba bagiye kwihahira nubwo wenda bo bitabagendekera neza buri gihe ariko baba bagiye kwishakira amaramuko nabo ariko rero u Rwanda Rwanda wa mugani yaragiye ngo dutiza wa mugani wajya ngo ugira ubuntu butiza urugi none abanyarwanda ahantu henshi hari igihe cyageze bakajya babaraburiza babirukana kabisa nabi kandi erega urumva hari saying y'ikinyarwanda bavuga ngo igiti kirimo imbuto nicyo bateramo amabuye
hari n'igihe nyine baba babona urabizi ukuntu kera nko muri primaire hari nk'abana babaga bullied kubera yuko bafite amafaranga iwabo ukajya ubona nyine avuga ati uyu ni idahajya amafaranga bafite nayo iwabo nini cyane cyo mubakire n'iki ugasanga nyine hari abantu batamukunda juste kubera ibyo ngibyo kubera n'aro imwe na imwe nk'abantu bakajya hano ugasanga nibyo uri mu gihugu cyawe ako ugasanga nk'abantu bavuye mu gihugu runaka baraje baragafashe wowe byaranze uragerageza nyine ukabona ntibigenda kavuga se nk'aba bantu ko batari mu gihugu cyabo ari amafaranga bafite kandi nge wakabaye nyafite ngiye nk'umwene gihugu ugasanga nyine umuntu afite ishaza rya hatari baravuga ati bari abantu nyine twakabaye tugurukana nta ntabwo byakabaye nyine bigenda uko nguko ntekereza ko hari naho nyine abanyarwanda bafata gutyo kubera iyo mpamvu avuga ati shaba ari abariye ngo ye nasubira iwabo cyane ajye gushakira iwabo natwe tureke aka kazi ni njya kwayo gakora reka twigire rero kubijyanye n'imyuzure iyi ni imiburo ntekereza ko abantu bakwiriye kuba bafata au sérieux cyane mu mwaka ushize 2023 mu Rwanda habaye imyuzure yahitanye abantu basaga 150 niba nibuka neza sinibuka imibare exact mu ntara y'uburengerazuba no mu majyaruguru cyane cyane ahangaha ni ishuri rimwe rituriye sebeyo nimenya ari petit seminaire ntibuka ngo ni iyihe ubona ahantu imyuzure iza bikaba byageze ahangaha bari mu bantu sebeya yuzura cyangwa se yuzuraga amasomo agahagarara kuko nta n'ahantu baba bafite ho kwigira yasobora hano wahigira wararahizaho buri ibitanda byo munsi byayo ni kwa kundi bafite ibitanda buri cyo munsi ni amazi niyo yakigezeho ntabwo byabura urumva keretse mwigiye mu bwato kisanga niba zajya bashaka ubwato in case ukubona ubona ano mazi ni menshi amazi agera abantu mu mavi ni menshi amazi yuzuye ahantu tuvuge wenda hariya niba ari nko mu kibuga n'ikibaza amazi ahuzura akagira abantu mu mavi none ibaze nk'abantu asanze baryamye akabatungura none ibaze ubwo nk'abantu baturiye iyo migezi bari hafi nk'inzu zabo ziri aho hafi niyo mpamvu abasaba bakavuga ngo abantu baturiye iyo migezi niba bishoboka ko wimuka nusa kujya no gucumbikisha ngende mu baturanyi bagucumbikire niba ufite abaturanyi ahantu kure hategereye umugezi nabonye hari imigezi itandukanye bavuze ishobora kuzagira umwihariko harimo sebeya witwa Karambo Nyabahanga Kabirizi Nyabarongo Mwogo Mukungwa Rubyiro na cyagara sinzi uko babisoma neza akiyongeramo imigezi yo mu muhora wa Vunga n'imyuzi yo mu gace k'ibirunga mu turere twa Burera Musanze Nyabihu na Rubavu abaturiye imigezi basabwe kwitwararika birinda kwegera inkengero z'imigezi byaba ngombwa bakimuka bashyira ubuzima bwabo mu kaga imibura abantu baba bakwiriye kuyumva ndeja kugeza ubu ngubu hamaze gupfa abantu 10 batatu bapfuye ngire ngo kuwa kabiri mu gitondo mu imvura yagwaga ari ninjoro ikageza mu gitondo nibwo yishe abantu batatu abantu rero bakaba yibumva yuko ino miburo atari bya bindi bya leta ibivuga ngo mwimuke ngo muve mu manegeka rimwe na rimwe bakigira abakomando kandi n'ubundi akaba aribo bigiraho ingaruka n'ubundi kuko nk'umwaka ushize nubwo yari cyari igihe kiri tragic ariko nyine bikwiriye kwereka abantu yuko ibyabaye umwaka ushize n'ubu ngubu bishobora kongera kuba abantu bafite amahirwe nibura meteo yatanze umuburo yuko mu minsi ya mbere 10 y'ukwa gatanu turimo deja hazabonekamo imvura nyinshi kurusha isanzwe iboneka muri iki gihe nibura abantu ngo umuburo barawubonye mbere nubwo n'ubu ngubu yatangiye kwica abantu ariko ntabwo biragera ku rugero rukomeye ahantu rero rwose baturiye ibintu by'imigezi bumva ibi bintu bireba abantu bumva ibi bintu bireba bitwararike kabisa niba bikunda wa mugani bimure kuko niba bavuze wenda bagize neza uretse ko n'imigezi ba menshoninze ushobora gusanga atari yonyine niba babashije kuvuga ibi ngibi ariko nanone biba binatanga umukoro kuri gouvernement umwaka ushize igihe izo nkangu zahitanaga abantu bangana gutyo mu karere ka Rubavu hashyizwe inkambi ngengo yari iri mu kigo cy'ishuri ahari cyangwa abantu bavanywe mu byabo n'izo nkangu n'imyuzure n'iki bajyamo
ubu noneho resolution nk'iyo ngiyo yakabaye ba adapted ibyo bintu bitaranaba bakavuga ati abantu bari muri risk zone ubibona yuko ahantu tuye hashyira ubuzima bwawe mu kaga mube muhungiye hariya bakaba nk'abantu bakabaye bahungiye wenda icyo gihe ibyo bihe barimo kuvuga byarangira wenda ugasubiramo hanyuma wenda meteo yavuga ati ya mvura twabonaga igihe cyayo cyagabanutse cyangwa ntayo tukiri kubona ikabije mu kirere abantu bagasubira mu ngo zabo bagize amahirwe yaguyika bitarazisenye kuko urumva nicyo nyina baba bashaka yuko abantu bahunga ibi bintu byakabaye bitekerezwaho mbere cyane kuko wa mugani nibyo byatabarana kuko hari nk'abaturage bavuga ati senda agenda ubuzima ni hatari oya hari nuba yibaza ati ndajya hehe bavuga ati nta abantu tuziranye nabo tuziranye nyine naba ngaba twese turi aha ngaha turi mu gatebo kamwe no gukodesha amazu bari hatari ye akavuga nta hantu mfite wo guhungira kandi birumvikana ariko nyine icyo gihe bimaze kuba inshuro nyinshi kandi wo kugira ngo umuntu umufashe deje ibyago byamaze kuba ibyangirika byamaze kwangirika abantu atakaza yamaze kubatakaza wabasigasira mbere ubuzima bwabo bugakomeza wenda niyo batabaho inkunga bavuga ngo wenda ngo bagiye kubashakira ibyo kurya ariko bakaba babahaye bacumbitse bagakomeza ubuzima bwabo busanzwe bakora bagataha aho ngaho zaba insengero zaba ibyumba by'amashuri wenda bidakoreshwa ariko muri iki gihe bigaragara yuko nyine n'imvura yatangiye guhitana abantu n'imyuzure n'inkangu nibura akabitekerezaho kuko umuburo wo barawutanze bavuga yuko imvura izaba ari nyinshi nibura akaba babitekerezaho akavuga ati mwana muhe mugiye hariya tekereza kandi initiative yakabaye ikorwa ku rwego rw'uturere cyane kabisa akavuga ati twebwe abantu tubaye tubashyize ahangaha yego wenda bafite muza ibintu byinshi bashaka gukora ariko nibyo ngibyo bakabyongeme kuko ni bakabishyira no mu bintu byihutirwa kuko ni ibintu bishobora gutwara ubuzima bw'abantu erega abantu ushobora kubibabwira ukababwira ati mwe muzanye utuntu two kwifashisha dukeye kuko igihe be expecting imvura ni iminsi icumi iyo ni iminsi n'ubundi abantu benshi bashobora kuva aho bari batuye bakajyana ibintu bikeya byo kwifashisha ibiryamirwa n'ibiki n'ibyo kurya no gutekeraho iyo minsi icumi noneho babona irangiye wenda imvura nibyo koko yaguye yagabanutse cyangwa itanaguye kuko aba ariteganya gihe ntabwo buri gihe bigenda uko babyexpectinga niyo mpamvu bavuga ngo niteganya gihe bakabwira ahantu ati noneho mwarakoze kumva ngaho ubu ngubu nta danje igihari nimusubire mu ngo zanyu mutekanye ibyo nabo bakabaye babitekerezaho bakareba uko bigenda ngo bajye babitekerezaho babikore mbere yuko nk'abantu babona bari muri zone za danje zishobora kuba zabateza ibibazo bakabashakira ahantu bari reka twikomereze kuri wa mwarimu w'ibiraha mu rubaya niho hantu habarizwa hambere haba ikintu bita kolta ibuye ibuye ry'agaciro rya kolta ewana hariya ku isi none rero ngo uwo bita Lieutenant Colonel wiri ngoma umuvugizi w'igisirikare w'ihuriro alliance ngo ni somane wuzi france alliance fleuve yego M23 yabwiye ngiye kuyonsoma nzakotore wapi yabwiye umuseke ko agace ubugomba no kubisoma rega niyo mpamvu uri hano rega kugira ngo kugira ngo nkunganira aho bikomeye aho bikomeye Aya bayita Alliance Fleuve Congo. Fleuve Congo. M23 yihuje n'indi mitwe igera ku 9 yitwaje intwaro kugira ngo arebe yuko koze barwanira yakomeza kumvikana kurushaho. Yavuze ko rero kuri ubu ngubu aribo uyu ni Lieutenant Colonel Willy Ngoma. Yavuze ko kuri ubu aribo barimo baragenzura ahitwa Rubaya. Mu kiganiro hari umuseke dukesha inkuru yaza ati nta rimwe twatangije imirwano ihuriro rya leta FARDC Wazalendo ingabo z'u Burundi batugabye ibitero mu birindiro byacu twarabirukanye ahirubaya iby'uko hari amabuye y'agaciro ntacyo bivuze ntagari bagamije ku avuga ko ngicyo bari ari ukurinda abaturage ngo nicyo kibaraje ishinga kuri Twitter yavuze ko ari ibyishimo ku ntare za Sarambwe kuko bahagaritse genocide
muri rubaya eh kandi bari baburiye bari baburiye leta ya Congo kuko byagenda kose genocide yo bazayihagarika rwose nibakomerezaho nikomerezaho kabisa bafashe isiku ubwo wenda batemeranya na leta ariko bafashe ndabona hari itangazo ryo muri polisi wa rishinzwe ibizamini n'impushya zo gutwara ibinyabiziga rigira riti ishami rya polisi rishinzwe ibizamini n'impushya zo gutwara ibinyabiziga riramenyesha abantu bose ko kuva tariki 6 Gicurasi rizatangira gukoresha ibizamini hifashishijwe ikoranabuhanga mu kigo cya Busanza gerereye mu karere ka Kicukiro umurenge wa Kanombe akagari ka Busanza ibizamini bizajya bikorerwa muri iki kigo no ruhushya rw'agateganyo n'impushya za Burundi urwego rwa A B C D na D1 kwiyandikisha rero bikorerwa ku rubuga irembo imirongo ikazabifunguye kuva tariki 6 Gicurasi no kuvuga ni ku munsi wejo ati uwasabye gukorera ikizamini cyo cy'uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga agomba kubahiriza amasaha yahawe yiyandikisha kandi akaza yitwaje indangamuntu y'umwimerere ku bindi bisobanuro abantu babifiteho ibibazo bahamagara kuri 118 byasinywe na ACP Rukumba Dr Steven Rukumba komiseri w'ishami rya polisi rishinzwe ibizamini n'impushya zo gutwara ibinyabiziga tugiye natwe yevuba kubona akunda ibintu by'amautomatike yera oya automatika nabwo baratangira kuzikoresha ehare ntabwo baratangira kuzikoresha oya nazo bavuze ko barabyemeye ariko bavuze ko nizitangira gukoreshwa nabwo polisi zatumenyesha ariko ntabwo bari batumenyesha z'ubu ngubu kuri ubu ngubu bwurumva ko ni Manuel ni Manuel tuzaba turimo turakoresha ko ndi mu bazaharindira automatike ra automatike ze kucu ushaka automatike ni minsi stress zihari manu wagiye kurwana na manu yego urumva ushobora ngo hari nka opportunity ushobora kuza urumva nk'ahantu tuba tutaragura utubanyore twacu hari nk'igihe ushobora gutira nk'umujuje n'imodoka akabwira nk'umujuje ati n'izi modoka nigira ahantu akaba gukubise Manuel yewe uzi no kuyitwara ariko ugasanga ufite uruhushya rwa automatique ukabura amahirwe gute ukabura iyi ukajya kuyikodesha nyine uwo mufungo ukaba kuvuyemo kandi wari ubonyaga ariko nyine urumva Manuel ubashije kuyikoresha ubashije kuyibona nibyo fresh nyine waba ufite uruhushya rutwara imodoka zose access kuri zose ariko nyine abo bizagorwa nta kundi bazakomeza bitwumvira niyo mpamvu dushaka kugura izacu rero kuri twa automatique sa reka dusoreza ahangaha amasaha yageze ngushimire cyane wowe twafatanije gutegura no gutanga iki kiganiro wakoze cyane nawe Regis.